Cyane wibwira yuko itakuzi ave wikwiheba izagukiza kandi izagufasha kuko iyo mana iziri igihema zigatabara ubuzima bwawe ugira ibigusha abo wita inshuti zawe zose zikakuryarya ukabibona ukagira kwiheba ariko wibuke yuko ufite iyo mana umukunzi mwiza udahemuka reka kwiganyira reka kwiheba ejo uzabaho ejo uzamperuke kuko ufite imana ikurengera kuko ufite imana inyembaraga ishobora Ibigeragezo biraryana, bikaryana, ariko nibikakurusha imbaraga ngo bigutere kwiheba cyane kandi menya ko atari karande k'umuntu uzabitsinda reba Isaka, Danyeli na Yakobo barayisenze batawe mu itanura ry'umuriro maze iyo mana irabatabara ibavanamo ari bazima bashimi iyo mana nyiricyubahiro reka kwitanyira reka kwiheba ejo uzabaho ejo uzamperuke kuko ufite imana ikurengera kuko ufite imana inyembaraga ishobora byose no mu bikomeye iratabara kumva nabakurambere bacu barayisenze baratabarwa umura nawe uzatabarwa niyaduhanze aba warahuye n'abagizi banabi bakagukubita ndetse bakakwambura ibyawe byose maze ugasigara amara masa ukabura rwose uwagutabara n'uwaguhoza ariko izagutabara reka kwiganyira reka kwiheba ejo uzabaho ejo uzamperuke kuko ufite imana ikurengera kuko ufite imana inyembaraga ishobora byose no mu bikomeye kwiganyira reka kwiheba ejo uzabaho ejo uzamperuke kuko ufite imana ikurengera kuko ufite imana inyembaraga
ishobora byose no mubi.